Mwana, mu kanya uriho ukirundumye mu rubavu mu ishyamba, ntabwo biba byoroshye, uriho ukirundiye mu rubavu. Oh, ya, nk'uko mubibona rero, ngira ngo ahantu twaje ni mu karere ka Nyagatare, ni mu murenge wa Mukama, mu gice gihuza imbibi zombi, Nyagatare ndetse na Gicumbi. Niyo mpamvu mubona hari imisozi miremire. So rero akanya banzanye ahantu bambwiye ngo hari inzoka ngo nyinshi, ngo za danger, ngo njyewe na ariko nkangira badukani ku muhungu wangu ubwo mwambutama ikimwazi udatinya rushyushyu utabarira amambere, bakamikanga imirindi ataragera, bati muhungu inzovu y'imirindi irasesekaye. Nta bwoba njya ngira, niyashaka habemo anaconda. Agati kumye naringize ngo niyo. Abivuga bwa bwoba ase nk'umwe ko bizi ko muri ano mabuye inzoka zahari za kera zazaga. Ahantu niyo haba harimo anaconda, niyo haba harimo inziramire, niyo haba harimo iki, nta nzoka nimwe ngiye ninya. Umugabo utagira ubwoba ntabwo aba ari umugabo.